ugiye kwitaba abayobozi zana hano turebe umuntu ugiye kwitaba kwanza natazana fasha gutabure zana hano turebe umuntu ugiye kwitaba muhereze mbe akantu wakibonye ma yabonye umuntu cyakigiye kwitaba kandi nabivuze nabimubwiye murebye nkabo ngiye ukijyana namurebye mubona mu bwoko mufata taducika mani zana yanuza ya boro zana ya boro yadusorezesha abantu mani zana ya boro ntaga ncika we zana hano wowe ariko niga nago nari kubikora n'ukuri mani uyu muntu ugiye kwitaba ninde uyu muntu n'umuyobozi n'umugore wanje niga umugore wawe se wanditseho zana hano kubita mwakara gahangu itusoza mushenze Yesu ntago ngenda mwifasha ndamwifasha ntago tuzigira dutatira igihango cy'amawayigengo we rero birenze uje kutugambanira afande yes nize bite bizi sawa rero narifite akazi hano wagashobora akazi nagashobora uriteguye nditeguye cyane rwose nkuko ubizi uzi ko iyo ndangiye akazi ngakora neza nawe ukamemba neza urimo neza ndimo neza usibye ko ukwezi kubushize ntabwo wanyishyuye aya ibyo nta kibazo rwose amafaranga se ko yarayika ko nari ndi muri mission z'akazi ndi muri mission tudatinze twihutse tuanze tureba akazi hari ibirara bibiri uwo bita Mitsi n'uwo bita Mr Nkoko abo banda bazi rwose wabajya kubanshakira ukabanzanira afande urabizi ko kari akazi ugakora n'ubuzima bwa nyimba ndi gushyira muri mukaga buriya rigenda ushobora gukora ugasanga baramvumbuye barafashe kandi batabanyica mujye mugerageza igihe mbatabaje mubangukire igihe ibyo rwose birumvikana ni ukuvuga ngo bo ntago uzigera ugenda ubegere we wafata gutya oya bahita bakwica nda ahubwo we ikintu uzakora wowe uzagenda kuriya nubabona imbere yawe uzahita uhamagara inzego zishinzwe umutekano ntuzi kode ndazizi ubu noneho ikintu cya mbere ngiye kugukorera kikugukubita icyombo ujye ugenda ugifite utazavuga ngo wabuze neto wakabuze iki ubu uzahita uhamagara inzego z'umutekano ziri hafi ibyo nta kibazo ugiye kujya muri mission zawe ibujya muri mission zanjye imisiyo nkuhaye n'akazi nkuhaye we nuzagira ikibazo cy'umutekano kuko n'ubundi buhari we nukugenda ukabaneka ukabanyereka we gusa ukambira ngo ngaba twabonye baherereye hano baraba tipe se ko numvise amakuru ko ngo n'ibyuma babifite bazantera icyuma kwisigira umugore wanjye n'abana babiri byazagenda bite nukuvuga ngo we ntago uzigera ubegera we uzaduha mapu y'aho baherereye twebwe n'inzego z'umutekano tuzahita tuhagera uzaduha mapu y'aho baherereye we ntabwo uzagenda ngo ugende uhita ubafata gutya buriya bahita bakwicada bakwica Wetin be this? Jesus. Ako kazi ndakemeye. Umushahara nangahe? Harya mbere naguhembaga 30 giye guhita nongera umushahara ugiye
kikugushyira kuri 60 ariko ntugakora neza nyuma yaho nzaguha imyitoro nzasa n'ukugororera kuko wakoze akazi keza we nzahita mwongeza ntabura ngushye nko ku 100 cyangwa 70 bitewe n'uburyo uzakozemo neza akazi. Fani urakoze. Reka njye kureba abo bantu ahantu bari uko biri kose ngomba kubazana kuko nta kuntu bajya bahora bahohotera abaturage. Oya dushaka umutekano mu Rwanda. Sesu ntari bireka ngende. Sawa. Tomereramo se Ariko ubundi reka nkubaza akabazo kamwe. Ubundi yaji yawe imwige guha boro nziza. Ji yanjye se Ndavuga urumogi. kumugongo uravuga ku mugongo w'ingo. Okay. Ko yatinze iragera n'uryare. Mu kanya mbere yuko nza hano twari tumeze kuvugana ambwira ko ageze habura nk'iminota 20 ngatugereho. Yesu ntabwo wasanga yadukase mani akaba yigiriye hano akajya kuturaburiza. Ahubwo iyo mutubura ntago ari wizanye. Ntago ari we. Ariko buriya nawe ari mu nzira kuko nawe yafashe moto yambwiye ngo ari mu nzira. Ari mu nzira yambwiye ngo ari mu nzira. Ari kuri moto. Ari kuri moto ahubwo nge nagize ngo iyi moto idutambutseho ni wizanye. None se Jiri kangubaza akabazo kamwe. Ubundi iriya niga yawe mwakoranye igihe kingana iki cyangwa mwatangiranye gukorana ryari? Mani rero urabizi ko ngende inzobere muri birabi. Iriya niga tumaranye imyaka 5 ariko twahwenge mbimazemo imyaka 2 mani. Weya ni wigenda kazana boro abaza ahantu ziri none twe tukazigemura ku bantu bacu. Ariko urumva nitwe bakiyongozi. Ariko iyo hagize umuntu ushaka kutuvangira mu kazi biza tumusoza. Okay. Nubwo twaradukorana. Nubwo twadukorana ugashaka kuzana ibintu by'ubunyanga ngo kudutanga ngo kuri polisi ngibiki. Ni vuba. Kurumva mugira amahane. Mani bya bintu bijye mubizi ko polisi gufashe nawe. Ubizi ko polisi gufashe kuvamo. Suyo. Ni mwese nakubuzi. Genge. Wona. Ni fresh man. Ni fresh. Mani dore ni yagingisha kwinjira muri team wacu. Nawe kaba waje mwirigara. Ni yagengi ishaka kwinjira muri team. Nse bamwita ngo uyu mujama rero amujaba bamwita Mitsi wa Genge. Uraburisha mushumi yanjye murabura. Mitsi wa Genge. Ahubwo reka tugere ku byatuzinye. Semana mbakarage kuri ka karawundi ariko kampenze. Nyine icara tuvuga ntitwice. Semana icara hano. Semana ubu mujina gari Babylon man. Oya ariko nanjye ndimo. Koma nase gifite ubwoba. Wapira ngo ndi Babylon. Ahubwo impamvu akazi nkwinjiyemo buretse nkwereke gatoya uri kwicarira inkweto y'umuniga. Ushumi yanjye. Wazanye ngana iki? Mani uyu uzanye zingaye mani? Ibiro 2 murabicuma mu bimare. Ibiro mani si iyi. Ubu si ikananga mani irashobora no gucoma mani. Ko mbona atari inzobe. Mwirigara turamwereka. Uri ushobora gukora. Ndabishobora nari. Mani nyihera ukamwenda ncoma. Ako uyu mushenzi nawe afite ubwoba. Urapfa wowe niba utari tayari mani. Umwotsi. Mani urakura umwotsi ukagira ngo mani. Agiye kujya firiki mani. Niba hari n'umukobwa waje urumva. Niba hari umuntu mani ufite ubwoba mani, ufite ubwoba bwo kuzibwiza ukuri mani. Uretse umubwiza ukuri bw'ibintu byose. We niba hari n'umukobwa wajya gutinya. Uyu munsi uramutika. Aranakwemera noneho. Uranamutikura noneho. Mani niba hari umuntu utinya kubwiza ukuri mani. Akabure kamwe karahita kakujyana swingi mani. Kashaguri. Uzana hano mwereke. Ngiye mwambe namaze no kucana. Wamaze kucana. Aramama. Ngaho nyumvira kwe. Ngaho nyumvira. Ubwo nindi rwamagaye. Uretse mwirigara nta mwitabire hano mani nta bintu byo kwijana mani. Nuse Jim mwaretse nka mwita. Nta bintu byo kwijana mwitabira hayo. Mwirigara yo twageze mwirigara nta kutwibeta urajya ngo tugambanire kari. Tubwe kwitaba abayobozi. Wapi. Zana hano turebe umuntu ugiye kwitaba. Kwanza natazazana. Fasha kutabure. Zana hano turebe umuntu ugiye kwitaba.
Muhereze mbe Zana hano. akantu. Wakibonye ma. Wabonye umuntu cyagiye kwitaba. Kandi nabivuze. Namu nabimubwiye murebye nkabo njye ukijyana namurebye mubona mu ubwoba. Mufate taducika. Mani zana yanuza ya boro. Zana ya boro tuyadusozesha abantu. Mani zana ya boro. Ntaga ncika. We zana hano wowe. Ariko niga ntago nari kubikora n'ukuri. Mani uyu muntu ugiye kwitaba ninde? Uyu muntu ni umuyobozi. N'umugore wanjye niga. Umugore wawe se wanditseho zana hano kubita mwakara agahangu itusoza mu mushenzi. Yesu! Ntago ngenda mwifasha. Ndamwifasha. Ngo ntago tuzigira dutatira igihango cy'amawayigengo. We rero birenze uje kutugambanira. Uje kutugambanira.